Yasha vakogwe totawanya sindi musirugwe njyewe mfite agahinda ku mutima mfite agahinda kenshi natewe na korona yo kagenda kukayira mfite agahinda ku mutima wanjye ku mutima wanjye yewe mfite agahinda ku mutima wanjye nerwa na korona virusi ugatumba bunihewe wagiye kuva mu Bushinwa uteze ukagenda bukakwiriraho we indege wajemo niwahise uzambura niwahise uzitera umwaku zongeye kuguruka kogesa wowe uri 0, ariko urabesha sha ku isi hose twaraguhagurukiye ikigori kigusa turajya dutambuka tugukarabe twisiga imiti mu ntoki tukwice Basira nyangaragata zimwebwe mwashizemo ni wasanze dutarama abagabo tukanywa tugatarama ni wahise udutera umwaku ntiwaduheneye ubu nidutaha kare nk'inkoko icucu urinjije nta bwenge ufite korona wowe ubu ngubu wagiye gufunga imipaka ntidutarabuka kujya mu ntara nonono ubu nitwanyweraga ku karubanda nta gicucu none niwatumye tuzinywa buturi ubu sinakabaye ndi hano ndi n'inshuti zanjye twicaranye dusabana duseka dusangira ugatumba buniheho ubu abagore bacu bari mu ntara ntituzasange ngo barazitashye abahaturiye urabeshya sha natwe twagufatiye ingamba tuzajya dutambuka tugukarabe ikigoyi gusa ni korona utwicisha inzara
abantu barahunga, amasoko arafungwa, inzara iratwica kubera wowe mabere ya nyoko. Esi mabere ya nyoko.